Nkundira dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweri. Yoweri ibice byaho ni bibiri, turasoma duhereye ku murongo wa 21. Yoweri turahera ku murongo wa 21. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Yoweri ku murongo wa 21 haranditse ngo: Ntutinye wasiwe, nezerwa kandi wishime, kuko Uwiteka akoze ibikomeye. Ntutinye wasiwe, nezerwa kandi wishime, kuko Uwiteka akoze ibikomeye. Ntimutinye mwa nyamaswa zo mu ishyamba mwe, kuko ubwatsi bwo mu butayu bumeze, n'ibiti byeze imbuto zabyo, umutini n'umuzabibu byeze cyane. Noneho munezerwe bantu b'i Siyoni, mwe mwishimire Uwiteka Imana yanyu, kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye, kandi bavubiye imvura y'umuhindo n'iy'itumba nk'ubwa mbere. Imbuga zizadendezwaho ingano, kandi imivure izuzura vino, n'amavuta ya elayo isesekare. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye, n'iyariwe n'uburima n'ubuzikira n'akagungu, za ngabo zanjye zikomeye nabateje, kandi muzarya muhage. Muhimbaze izina ry'Uwiteka Imana yanyu, kuko yabakoreye ibitangaza. Kandi ubwoko bwanjye ntibuzongera gukozwa isoni ukundi, ntibuzongera gukozwa isoni ukundi. Muzamenya yuko ndi mu Bisiraheli, kandi ari njyewe Uwiteka Imana yanyu, nta yindi ibaho. Ni ukuri ubwoko bwanjye ntibuzongera gukozwa isoni ukundi. Icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Imana y'amahoro ishimwe cyane, izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Aya ni amagambo akomeye cyane y'ubuhanuzi Uwiteka Nyiringabo Imana avuganye n'ubwoko bwe muri aka kanya. Aravuze ngo ntutinye. Haleluya. Mu yandi magambo, hari ibintu byari bigutinyishije, hari ibintu byari biguteye ubwoba, hari ibintu byari biri gutuma uvuza induru, hari ibintu byari biri gutuma wiheba, ariko Imana y'amahoro iravuze ngo ntutinye. Iravuze ngo ntutinye wasiwe, nezerwa kandi wishime. Haleluya. Nezerwa kandi wishime. Icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Nezerwa kandi wishime. Haleluya. Nezerwa kandi wishime, kuko Uwiteka akoze ibikomeye. Ntutinye. Imana y'amahoro ishimwe. Nezerwa kandi wishimye. Ni iki gitumye ugiye kunezerwa? Uwiteka Nyiringabo Imana akoze ibikomeye ku buzima bwawe. Hari umuntu wumvishije iryo jambo, ariko Uwiteka Nyiringabo Imana akoze ibikomeye mu bugingo bwawe. Uwiteka Nyiringabo Imana akoze ibikomeye ku buzima bwawe. Uwiteka Nyiringabo Imana akoze ibikomeye mu muryango wawe. Uwiteka Nyiringabo Imana akoze ibikomeye. Haleluya. Iri jambo sinzi niba urimo urabyumva. None ahahanurira ubuzima bwawe, wakire ko Uwiteka akoze ibikomeye mu bugingo bwawe. Haleluya. Ntutinye. Ntutinye, ntutinye, ntutinye. Hari ibintu byari biri kugutera ubwoba, hari ibintu byari biri kukunaniza, hari ibintu byari biri kugutsikamira, hari ibintu byatumaga uhinda umushyitsi, hari ibintu byatumaga wumva ubuze amahoro, hari ibintu byatumaga wumva udatuje muri wowe. Ariko umva uko Imana ivuze, iravuze ngo ntutinye. Haleluya. Kuko Uwiteka Nyiringabo Imana akoze ibikomeye. Haleluya. Imana y'amahoro ishimwe. Uwiteka Nyiringabo Imana akoze ibikomeye. Ndagira ngo mvugane nawe. Imana iravuze ngo ikoze ibikomeye, ikoze ibikomeye ku buzima bwawe. Icyo kintu cyari kimaze iminsi kikubuza amahoro, kiguhagaritse umutima, nticyongere kuguhagarika umutima. Uwiteka Nyiringabo Imana agikozeho. Haleluya. Ubwo burwayi bwawe Uwiteka bukozeho, ubwo bugumba bwawe Uwiteka bukozeho. Haravuze ngo ntutinye, ntutinye, ntutinye. Umva mama, ntutinye. Umva wa mukobwa we, ntutinye. Umva wa musore we, ntutinye. Umva wa mugabo we, ntutinye. Haleluya. Ntutinye kuko Uwiteka akoze ibikomeye. Uwiteka akoze ibikomeye none ahangaha. Uwiteka Nyiringabo Imana akoze ibikomeye. Icyubahiro ni kibi cy'Imana. Imana y'amahoro ishimwe. Ntutinye, wa nyamaswa zo mu ishyamba mwe, kuko ubwatsi bwo mu butayu bumeze, ibiti byeze imbuto zabyo. Haleluya! Ubwatsi bwo mu butayu burameze. Imana y'amahoro ishimwe ko hari umugisha izanye ku buzima bwawe. Hari umugisha, hari umugisha, hari umugisha Imana izanye ku buzima bwawe. Ariko warambuye ibiganza ukakira uno mugisha, warambuye ibiganza ukakira kino gitangaza cy'Imana, ko iki gitangaza kije cyihuse, ko ibingibi Imana ikoze bije byihuse, ko Imana igiye kuguhindurira amateka, ko Imana iwe hayayayaya zoni mashando wiribirifayirerebotayininitopevoniniya. Imana ikoze ibikomeye. Yemwe mwa nyamaswa zo mu ishyamba mwe, ngo ntimutinye. Ngo habaye iki? Ni iki kibaye? Imana y'amahoro ngo imejeje ubwatsi. Haleluya! Imejeje ubwatsi. Mu yandi magambo, umugisha wawe uragaragaye. Mu yandi magambo, igitangaza cyawe kiragaragaye. Mu yandi magambo, inzira zawe zirafungutse. Mu yandi magambo, Imana irakwaguye, ikugize munini. Ariko Mana, ariko Yesu we, urantangaza. Ariko Yesu we, urantangaza we. Ariko Yesu we, urantangaza. Haleluya! Ariko Yesu we, urantangaza. Haleluya! Imana iratangaje, Imana iratangaje. Icyubahiro ni kibi cy'Imana. Ngo n'umuzabibu byeze cyane. Haleluya! N'umuzabibu byeze cyane. Amva, ariko icyo kintu, Imana y'amahoro iguhaye kwera cyane. Imana y'amahoro iguhaye gutera imbere. Imana y'amahoro ihaye imirima yawe. Imana y'amahoro ihaye umugisha imirima yawe. Imana iyishyizemo umugisha. Kororoka kw'inka zawe, Imana ishyizemo umugisha. Imana ishyizemo umugisha, niko Imana y'amahoro ivuze. Haleluya! Noneho munezerwe, bantu b'Isiyoni. Umva, noneho munezerwe, bantu b'Isiyoni. Yemwe bwoko bw'Imana, noneho nimunezerwe. Haleluya! Umubabaro ni uw'igihe gito, ijoro naryo ni iry'igihe gito. Ndarira kenshi muri iyi si ndimo, ariko nuko ntarabona Yesu we. Hazaba igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira ukundi we. Hazaba w'igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira ukundi we. Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane. Noneho umubabaro ntacyo untwaye, kuko nzawibagirirwa kwa Yesu. Ngo nubwo ngifite kubabazwa mu isi, ngo mu ijuru nta mubabaro n'urupfu. Imana izahanagura amarira, ngo izakuraho umubabaro wose. Ngo noneho ntacyo umubabaro untwaye, kuko nzawibagirirwa kwa Yesu. Ngo nubwo ngifite kubabazwa mu isi, ngo mu ijuru, haleluya, nta mubabaro n'urupfu. Imana izahanagura amarira yacu twarize ku maso yose. Haleluya! Imana nyihaye icyubahiro ko izahanagura amarira. Ntabwo tuzahora turira. Imana ishimwe ko izahanagura amarira. Imana ishimwe. Yizamurira icyubahiro ko izahanagura amarira. Mama, yizamurira icyubahiro ko izahanagura amarira. Yizamurira icyubahiro ko izagukuraho agahinda. Yizamurira icyubahiro ko izagukuraho uburetwa. Yizamurira icyubahiro. Haleluya! Imana izahanagura amarira, izavanaho umubabaro wose. Haleluya! Ngo noneho munezerwe, bantu b'Isiyoni. Ariko Mana, ariko ngo noneho munezerwe, bantu b'Isiyoni. Umva, ariko noneho zonima, ndafashijwe. Noneho munezerwe, bantu b'Isiyoni mwe. Noneho nimunezerwe. Imana ishimwe. Mwishimire Uwiteka Imana yanyu, kuko ibahaye imvura y'umuhindo. Imana itugirire neza. Imana igushije imvura y'umuhindo. Imana igushije imvura y'umugisha ku buzima bwawe. Imana igushije imvura y'umugisha. Imana ivanyeho imvura y'ibibazo. Imana ivanyeho imvura yakunanizaga. Hari imvura y'ibibazo yisukiranyaga iwawe, ibibazo bikaza byisukiranya, ibibazo bikaza ari byinshi, ibibazo, ibibazo, ibibazo bikaza, kimwe kivaho kindi kijya. Ngo ikigeragezo kirenga, ikindi gihinguka. Iminsi nsigaranye. Mwami uzandengere, mpisha mu mababa, Mwami, Satani atandasa. Ninca mu muriro, wambwiye ko ntazashya. Ninca mu mazi, wambwiye ko azazanembana. Nkomereza amaboko, undwanira intambara. Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane. Haleluya! Imana ikugushirije imvura. Haleluya! Iyi mvura ni iy'umugisha, ni imvura y'umugisha Imana igushije mu buzima bwawe, ni imvura y'umugisha Imana igushije mu rugo rwawe, ni imvura y'umugisha. Yakire, rambura ibyo biganza wakire imvura y'umugisha mu izina rya Yesu. Ngo kuko Imana ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye, kandi bavubiye imvura y'umuhindo ntiyitumba nk'ubwa mbere. Imbuga zizasendezwaho ingano, n'imivure izuzura vino, n'amavuta ya elayo isesekare. Haleluya! Mu yandi magambo, urugo rwawe ntiruzongera kuburamo ibyo kurya n'ibyo kunywa. Urugo rwawe ntiruzongera kuburamo umugisha, ntiruzongera kuburamo umugisha urugo rwawe. Imana y'amahoro isesekaje ibyo kurya n'ibyo kunywa mu rugo rwawe. Haleluya! Ngo imbuga zizasendezwaho ingano. Imana y'amahoro itugirire neza. Imivure izuzura vino. Haleluya! N'amavuta ya elayo. Umva ariko, Imana y'amahoro isuye urugo rwawe. Imana iragusuye. Imana ishimwe cyane. Imana iragusuye. Imana y'amahoro ishimwe. Imana iragusuye. Cyubahiro n'ikibe cy'Imana. Twihuse cyane. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye. Imana ishimwe ko igiye gushumbusha ubwoko bwayo. Haleluya! Hari ibintu byari byarakunanije, hari umwuka wakuriganyije, hari umwuka wakwambuye, hari umwuka wagusahuye, hari umwuka wakwibye, ariko Imana iravuze ngo iragusumbushije. None hakira gushumbushwa n'Imana. Hari ubukwe bwawe bwapfuye, ariko noneho Imana iragusumbushije. Urugo rwawe rwari rwarasenyutse, ariko Imana iragusumbushije. Imana irongeye irubatse. Umva mvugane nawe, umva mvugane nawe. Hari ubuzima wabayemo, ibyawe urabikora biranga, utangira bizinesi irahomba, ariko Imana iragusumbushije. Wagiye mu kazi barakwirukana, ariko Imana iragusumbushije. Imana ikuremeye ubuhamya bushya, Imana ikuremeye ubuzima bushya, Imana ikuremeye icyerekezo gishya, Imana ikuremeye amateka mashya. Imana y'amahoro iravuze ngo iragusumbushije mu izina rya Yesu. Hagira umuntu uvuga ngo nakiriye gushumbushwa n'Imana. Hari ibyawe byahombye, hari akazi bakwirukanyemo, hari akazi bagukuyemo, hari bizinesi yawe yahombye, hari ibintu wakoze biranga, hari ibintu wagiyemo biranga, hari umuntu wakunze arakwanga, hari fiancé wawe mwateguraga ubukwe, ubwo bukwe bwarapfuye. Ariko umva icyo Imana ivuze. Imana iravuze ngo iragusumbushije. Icyubahiro n'ikibe cy'Imana. Mwaretse tukazamura icyubahiro cy'Imana. Mureke tuzamure icyubahiro cy'Imana. Mureke tuzamure icyubahiro cy'Imana. Umuntu uri hejuru nazamure haleluya, avuge cyane ngo nakiriye gushumbushwa n'Imana. Vuga cyane ngo nakiriye gushumbushwa n'Imana. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Yandika muri comment uti nakiriye gushumbushwa n'Imana. Imana y'amahoro iragusumbushije. Imana y'amahoro iragusumbushije. Imana ishimwe cyane. Imana iravuze ngo nzabashumbusha. Haleluya! Hari umukobwa uri aha wakiriye gushumbushwa n'Imana. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Hari umusore uri aha wakiriye gushumbushwa n'Imana. Imana y'amahoro iragusumbushije. Ibyawe byapfuye, Imana irabigusumbushije. Hari inda watwise ivamo, ariko Imana iragusumbushije. Hari umwana wabyaye arapfa, ariko Imana iragusumbushije. Ndagira ngo mvugane nawe, Imana iragusumbushije mu izina rya Yesu. Ndagira ngo mvugane nawe. Hari inshuti wari ufite ziragenda, ariko Imana iragusumbushije mu izina rya Yesu Kirisito. Ntabwo uzongera kunanizwa. Zonima mekotaya. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Ntabwo uzongera kunanizwa. Akira gushumbushwa n'Imana, akira gushumbushwa n'Imana, niko ivuze. Akira gushumbushwa. gushumbushwa n'Imana mama, akira gushumbushwa n'Imana sister, akira gushumbushwa n'Imana, akira gushumbushwa n'Imana. Yewe wa musore we, yewe wa mukobwa we, biremwe nonaha, ntabwo ari ibya kera. Akira akazi kihuse mu izina rya Yesu. Akira permis yihuse. Wakoreye permis, warayikoreye biranga, urayikorera uratsindwa, ariko Imana iragusumbushije. Wicika intege, subirayo. Imana y'amahoro iguhaye permis mu izina rya Yesu. Hayisoni mashando wiribirifa. Genda, subirayo, wicika intege. Imana iguhaye permis, genda usubireyo uyikorere. Imana iguhaye provisoire, genda usubireyo uyikorere. Imana iragusumbushije. Haleluya, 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 haleluya! Imana y'amahoro irashumbushije abantu. Hari satani wari waragutwaye amahoro yawe, hari satani wari waragutwaye umunezero wawe, hari satani wari waragutwaye ibyishimo byawe, hari satani wakunanizaga. Ariko umva icyo Imana ivuze. Imana iravuze ngo iragusumbushije. Imana iravuze ngo irakunejeje. Imana iravuze ngo irakurwaniriye. Imana iravuze ngo ikugiye imbere, ahataringaniye iraharinganije. Haleluya! Imana iragusumbushije, Imana iragusumbushije. Zamura icyubahiro cy'Imana uherereye aho ngaho, zamura icyubahiro cy'Imana. Ndashaka kubona abantu icyubahiro cy'Imana kizamuka, bakira gushumbushwa n'Imana. Ndashaka kubona abantu bakira kunezezwa n'Imana, bakira kubohorwa n'Imana. Haleluya! Ibya kera ntimubyibuke, Imana iremye ikintu gishya. Ibya kera wibyibuka, wikwibuka ibihombo wagize, wikwibuka inyatsi wagize, wikwibuka inzara yakuriye, wikwibuka ubukwe bwapfuye, wikwibuka abantu bakwanze, wikwibuka abantu bakuretse, wikwibuka abantu bakuvuyeho, wikwibuka abantu bagutaye, wikwibuka. Haleluya! Ibya kera ntubyibuke, Imana iremye ikintu gishya. Imana iremye ayayaya. Imana iravuze ngo nzabashumbusha imyaka inzige zariye, niyariwe n'uburima n'ubuzikira n'akagungu, za ngabo zikomeye n'abateje, kandi muzarya muhage. Imana y'amahoro ishimwe. Mu yandi magambo ye, wari ufite inzara iwawe, nonaha inzara irarangiye. Imana y'amahoro iravuze ngo iki ni igihe cyo kurya ugahaga. Inzara irangiye iwawe, ugiye kugira stock ifatika mu rugo rwawe, ugiye kugira stock ifatika. Icyubahiro ni kibi cy'Imana. Imana izanye stock ifatika mu rugo rwawe. Imana izanye stock ifatika mu izina rya Yesu. Ubuzima burahindutse nonaha. Muzarya muhage, muhimbaze izina ry'Uwiteka yanyu, kuko yabakoreye ibitangaza, kandi ubwoko bwanjye ntibuzongera gukozwa n'isoni. Haleluya! Hari isoni zagukoze. Vuga ngo isoni zankoze zirahagije noneho. Avuga ngo isoni zankoze zirahagije. Vuga ngo isoni zankoze zirahagije. Imana igukuyeho isoni, Imana igukuyeho isoni mama, Imana igukuyeho isoni, Imana igukuyeho ikimwaro. Hari isoni zagukoze, hari isoni zagukoze. Hari igihe wambaye imyambaro idafatitse, hari igihe wabaye mu muryango uri iciro ry'umugani, ari wowe mukene, ari wowe mutindi. Ariko Imana y'amahoro iravuze ngo isoni zagukoze zirahagije, isoni zagukoze zirahagije. Imana ibahoye ubuzima bwawe. Isoni zagukoze zirahagije. Imana ibahoye ubuzima bwawe. Imana irakurengeye, Imana irakurwaniriye. Isoni zagukoze zirahagije, nshuti y'umusaraba. Isoni zagukoze zirahagije, izo zirahagije. Imana irakubohoye. Isoni zagukoze zirahagije. Ntabwo uzongera gukozwa isoni ukundi, ntabwo uzongera kumwazwa ukundi. Isoni zagukoze zirahagije. Dore Imana y'amahoro iravuze ngo biremwe nonaha, ntabwo ari ibya kera. Ugiye kumenya ko ari Uwiteka Imana ishobora byose. Irirahiriye, iravuze ngo ntabwo uzongera gukorwa n'isoni, ntabwo uzongera gukorwa n'isoni. Imana irirahiriye, Imana irirahiriye, iravuze iti ntabwo uzongera gukorwa n'isoni, izagukoze zirahagije. Imana ishimwe. Ngo muzamenya yuko ndi mu Bisiraheli, kandi yuko ari njyewe ndi mu Bisiraheli, kandi yuko ari njyewe Uwiteka Imana yanyu, nta yindi ibaho. Ni ukuri ubwoko bwanjye ntibuzongera gukozwa isoni ukundi. Irirahiriye, Imana irirahiriye. Imana irirahiriye. Ibi ngibi ndimo ndakubwira, Imana irirahiriye, iravuze ngo ni ukuri ubwoko bwanjye ntabwo buzongera gukozwa isoni ukundi. Vuga ngo ntabwo nzongera gukorwa n'isoni, ntabwo nzongera gukorwa n'isoni. Imana irirahiriye. Nta irahiriye. Manuka wandike muri comment uvuge ngo: "Ntabwo nzongera gukorwa n'isoni." Niko Imana ivuze, ntabwo uzongera gukorwa n'isoni. Nushaka ushyiremo izina ryawe, ariko Imana y'amahoro iravuze ngo ntabwo isoni zizongera kugukora. Akira kugirirwa neza n'Imana. Ukuboko kwiza kw'Imana nikuboneke kuri wowe. Imana y'amahoro iguhereza umugisha. Imana iravuze ngo ntabwo isoni zizongera kugukora. Tuzamure icyubahiro cy'Imana. Abakiri maso tuvuge ngo amen. Abakiri hano tuvuge cyane ngo amen. Haleluya! Akira gushumbushwa n'Imana, akira kurengerwa n'Imana, akira kubohorwa n'Imana. Hari ibyawe byari byarapfuye, ariko Imana iravuze ngo irabihinduye mu izina rya Yesu. Ndabona abantu Imana ishumbusha, ndabona abantu Imana igarurira ibyabo, ndabona abantu Imana igarura agaciro kabo, ndabona abantu Imana igarura icyubahiro ku buzima bwabo, ndabona abantu Imana iremera umunezero, ndabona abantu Imana ibyutsa ku gisasiro cy'uburwayi, ndabona abantu zoni mashando wiribirifa, ndabona abantu Imana ikura mu bushomeri, ndabona abantu Imana ikura mu busiribateri. Hayayaya! Ndabona nonaha hari abantu barimo barakurwaho imigozi, ndabona hari abantu barimo barakurwaho karande, ndabona hari abantu barimo barakurwaho igisuzuguriro. Ubuzima bupfuye bari kubusohokamo. Ndabona hari abantu bari gusohoka mu buzima bupfuye, harimo abantu bari gusohoka mu buzima bupfuye. Haleluya! Vuga ngo birarangiye mu izina rya Yesu. Vuga ngo birarangiye mu izina rya Yesu. Vuga ngo birarangiye. Ziviminivo fayasisinizegre, birarangiye. Haleluya, birarangiye. Ndabona hari abantu basohotse mu mubabaro, ndabona hari abantu basohotse mu mubabaro. Birarangiye. Imana y'amahoro irakurengeye kandi iguhaye umugisha. Birarangiye. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza, Imana ibaha umugisha. Mwakire neza ijambo ry'Imana.